bisumira rirahandurira yasora tu salama ara rasurira wa ara arihi wa sohbihi wa salama turakomeza kugira ngo dukoreshe kino gihe k'iminota igera nko kuri mirongo ine cyangwa mirongo ine n'itanu ishamba tuze kuza kurebera hamwe uyu muryango ujyanye n'iby'ifitari tuze kurebera hamwe uyu muryango ujyanye n'amategeko y'ifitari cyane cyane ko twari turi kuvuga ibijyanye n'idakubu mu minota imaze gutambuka mu kanya babu faburi tajiri alifeturi tugeze ku bijyanye n'isomo ritwigisha ibyiza byo kwihutisha ifitari w'amayufurari n'ibyo umuntu aheraho igihe agiye gusiburwa w'amayakuri hu bada ifuwarih n'ibyo umuntu akwiye kuvuga nyuma yo gufata ifunguro rye ry'ifitari ifitari ni ryafungura umuntu afata ku mugoroba iyo yiriwe yasibye iyo wiriwe wasibye bikagera ku mugoroba ifunguro ufata bwa mbere nibyo ryitwa iftar cyangwa se ifitari ni ifunguro ryo gusiguruka mu yandi magambo ririya funguro ryo twita ifitari nibyo ngira ngo turebere hamwe adabu zaryo ndetse n'icyo idini y'uwisilamu ivuga kuri ririya funguro hano arimo aririfa rahimahurura الإمام النووي الله موى إيه؟ عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة متفق عليه حديث يكيرونا إيه؟ البخاري لسن مسلم إكبر حديث ترك كل سهل من سعد رضي الله عنه الله ميشي مره من إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يفزجرتي

الامام احمد رحمه الله حكبا افتين دي حديثي افتين دي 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 جامبولي تالي اترك كوري ابي ذر افغتي واخروا السحور نيجي كيو سيبازاجة باتشيري رزا اداكو نيجي كيو سيبان بازاجة بيهو تيشفتاري باقا تشيري رزي داكو بازاكو مزاكو وننقابي رزي فيكو الله سبحانه وتعالى اي رواية يا احمد قال الهيثمي في المجمع فيه سليمان ابن ابي عثمان قال ابو حاتم مجهول نعم وفي رواية: لا تزال أمتي على سنتي ما لم تنتظر بفطرها النجوم. مؤيد حديث مؤيد رواية يا الإمام الحاكم وقال صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه بهذه السياقة وصححه أيضا ابن حبان حديثي نايفجتي أبا نبي أمة abantu um, ba umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam baza bazakomeza kuba kuri sunna baza kuba kuri sunna igihe cyose batazajya bakerereza iftari igihe cyose batazajya bakerereza iftari, iftari kubera kwitegereza inyenyeri no kugira ibindi bitaho bindi mu gihe ukwezi mu gihe izuba ryamaze kurenga qala al-hafiz al ibn hajar rahimahullah mu gitabo cy'a fathul bari موري فوري بياكله كروب ببروجي جانا لا ومن البدع المنكره إيقاع الأذان الثاني قبل الفجر بنحو ثلث ساعة في رمضان نوم بهم بناو ببيكانه جاتي موري بدع جانغوسيا موري بدع موبينو جيب جاء دكاني بهم بنو أبانو وسجع بارازني ناهو أصانع أذان يكبري كسؤال الفجر أبانو ديميناري مباي تورا bakayitora ha kibura iminota cumi n'itanu mu kwezi kwa rama bantu ugasanga igihe habura iminota cumi n'itanu kugira ngo alfajiri yinjire bamwe mu bantu batora adhana kugira ngo bumvishe abantu ngo alfajiri yamaze kwinjira kandi bakaba bayitoye igihe kitaragera bibwira yuko ibyo bakoze bituma ngo abantu badakomeza kurya ngo barenze igihe abadana ibi ni ibihimbano bitemewe mu idini w'isilamu nk'uko alihavizu binahajyara rahimahurura abisobanura

ko tubona amasaha ingengabihe igaragaza ko isaha zo gufata uru zigeze ngo kandi twareba hejuru tukabona ngo amanywa aracyahari izuba ngo riracyahari abantu kubera ibintu byo gushaka gukomeza idini bagwa mu makosa batazi kugeza ubwo hari aho usanga izuba ryarenze abantu bakanga gufata bakavuga ngo turacyari bona abantu ngo igihe kiracyahari bantu ngo mudatora dana izuba rigihari ngo murenzeho indi minota icumi turebe ibi ni amakosa wahazani na إبي بيرم بهم بنو ببي كان بيسلام بقوم موكو الحافي <applause> ذب رحمه الله يبي صلاني مجتبى فتح الباري زعموا فأخروا الفطر وعدلوا الصحور وخالفوا السنة بنو بنفريرو بعدنديك مرانة biza kurangira banyuranyije sunna bakabona ahubwo icyaha cyo cyo kunyuranya n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam falidhalik qalla anhum alkhair wa kathara fihim alshar alhafiz rafaqati bityo byaje kurangira bigenze gute byaje kurangira abano bantu ibyiza babonye bibaye bice kumana mana ibyaha ari byinshi babonye abantu bakora iki bakora inongeso yo kufata igihe cyo cyo kurangiza idako bakakegezaho iminota mbere bakakihutisha hanyuma igihe cyo gufata ifitari bakagitinza ngo kugira ngo badafutura imbere ngo no kugira ngo bataza kurya idako bakarenza amasaha byaje kurangira rero baguye mu makosa abantu bakora ibintu nk'ibi wa laha uyu musitani iyi hariyiti intuwayimana asa na ari i salama twasomye yakiriwe na sahali mwene saad saa ibi haraguye la ni hariyiti ishimangira ibyiza byo kurya ifitari igihe cyo kurenga kibara kugera izuba rirenze sonana ukurya ifitare no kutayitinza izuba rirenze abayisilamu turafutura ntabyo kuvuga ngo reka ducishemo indi minota ari usanga abashyiya bafutura nijoro bagafite urusambi za nijoro ijoro ryamaze kwinjira waba wababaza bakakubwira ngo mwe mufutura igihe kitaragira ngo murya kumanywa manywa biranubujije biranubujije ni biri intumwa y'imana ni cyo gihe yafite uririra agakira twari turya ntitumesore wasarama yaryaga aryari fitari yayirjaga izuba rikimara kurenga haditi zose niko zivuga turaza kuzibona hano imbere haditi busanga bitwaza aya ngo ivuga ngo muhagarike kurya no kunywa ngo kugeza ijoro ryinjiye kora hano kugira ngo wisobanukirwe ni ngombwa kureba ibikorwa by’intumwa y'imana re anasonata tuba yinura Quran’ kubera ko akamaro ka sunnah ni ugusobanura Quran iyo ushaka kugira ngo wumve aya ya koran irebe ibiri muri sunna mutume yavuze birimo nta aya n'imwe uretse ko abasohababari bayisobanukiye kurusha wowe buri aya yose zi muri koran abasohababari bayumvishe kuturusha wowe nta aya wakumva kurusha uko abasohababari yumvishe dufite abasobanuzi ba koran mu basohaba harimo ibnu abbas harimo ibnu masurud harimo ibnu romari harimo ubayibnu kabu harimo zayidu bnu tabidi n'abandi batandukanye ni gute wowe ushaka kumva korani kuruta aba ari abagabo nkayashuzamana atanzir abantu babayeho ku gihe aya zamanukaga wowe uje kuri iyi si yacyeho imyaka irenga igihumbi korani imaze kumanuka urashaka kuyumva kurusha abo yamanukiye bahari bityo rero

igihe kikagera nta ataraza mwemerewe kurya n'iyo adaniyabo itaravuga madamu amuzi yuko igihe kinjiye murarya madamu muzi yuko igihe kinjiye murarya mugasiburuka kandi umuyisilamu asiburukira ku kintu cyose kimwegereye yaba ari amazi yaba ari itende yaba ari umuneke yaba ari ji yaba ari inshyushyu icyaba kiri hafi cyose ariko ni byiza kubanza ibintu byoroshye turaza kugenda tubireba ku buryo abamenyi bavuga ngo igihe cyo gusiburuka iyo kikugereyeho uri ahantu nta kintu ufite washyira mu kanwa mu rwego rwo kugira ngo ubone ibihembo byo kwihutisha ifatari ibi ngibi byumve neza mu rwego rwo kugira ngo ubone ibihembo byo kwihutisha ifatari hita ushyiraho iniya yuko igisibo cyawe kirangira cy'uwo munsi kuko mu bintu bituma isomo irangira harimo gushyiraho niya no mu bintu bituma isawumu ibaho harimo niya niya ni ikintu gikomeye umugambi na iyo rero niyo haditira tubwira iti laya zaru nasobe hayirini ma ajyarurifeto abantu bazakomeza kuba mu byiza bya Allah igihe cyose bazajya bihutisha افتاري. قال رحمه الله الامام النووي مجي توجه رياض الصالحين يقول حديثي لفقته وعن ابي عطيه انه قال دخلت انا ومسروق على عائشه رضي الله عنها فقال لها مسروق رجلان من اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير احدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار فقالت من يعجل المغرب والإفطار؟ قال عبد الله يعني ابن مسعود رضي الله عنه فقالت هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع رواه مسلم <applause> تركوا مرزقين حديثي كل مريكي كتابو كبري حديثي يا أبي عطية رضي الله أبي عطية وينقو يا رتو قلنا وجيه كم ينري إنجيل كم ينام السروق أبان جاب رب تابعي أبان جاب رب تابعي باري نوم بنيه بابن با مسعود ابن مسعود يعرف في مدر مدرسة يشوري دي كمية عن الرجاء مدرسة الرأي أهل الرأي يبان باري باري كوفة مري العراق ابن مسعود يعرف في رجاء بنيه شوري مدرسة كمية مري فقهي موكو ابن عمر نوي يعرف في شوري كمية مري مدينة نا ابن عباس في شوري كمية ماكا ninako n'uyu mugabo Ibn Mas'ud yarafite ishuri rikomeye cyane rizwi nka madrasa ahli ar-ra'i abantu ba fiqhi abantu eh ba fite fiqhi bari bari yishuri yari here he kufa muri muri Iraq icyo gihe eh Iraq yaka kanya kufa icyo gihe Abi Atiya n'uyu nguyu Mas'ud bombi binji ahantu hari yicaye Aisha radiyallahu anha mama wa bemera

abo bantu babiri bagira umuhate mu bikorwa byiza ku rwego ruteye ubwoba ahari umwe muri bo yohagirira marembo mu bimuranga yihutisha isahani ya marembo iyo ikimara kwinjira ahita ayikora ndetse akanihutisha ifitari igihe cyo gufata uriyo kikimara kugera ahita afatura izuba rikirenga uwo nguwo ni umuco afite uwo ni wa mbere umwe warefotara undi

umwe ibimuranga iyo, iyo solatu lmaribi yinjiye igihe cyayo yihutisha iftari iyo yasibye agahita yihutisha na solat lmaribi kayisari ariko undi we solatu lmaribi yigeze akerereza iftari agakerereza al-maghriba wal-iftar

تبا تفقى عبد الله ابن الزبير تبا تفقى عبد الله ابن عبد الله ابن عمر بن العاص تبا تفقى عبد الله ابن عمر أبا نقابا نبو با عباد لما بصحبا نابو ابن مسعود ينجي لما كويركو ابن مسعود ياربرو تقاچاني ياربرو تقاچاني ممنياكا نينا يوما في حديثي وصوزا سانقا بفقا نقو عن عبد الله بيتورتكوري عبد الله بابا فقا ابن مسعود birazwi nta wundi wundi witwa Abdullah ntibarenze yizino ritse mve uretse ibu masuruhude kubera ko abandi bose basigaye bo ni ngombwa yuko tugomba kurenzaho umwerekanaka kugira ngo tubatandukanye fayida nifayidahadihiyari uwashaka wenda nayo yayizirikana ishamba uyu muso uyu mugabo ari we masuruhude aha isha akimara kumva sitoriye bano babiri umwe yihutisha ifitari akihutisha amagri undi agakerereza amagri agakerereza ifitari Aisha isha yi sabaza uyu <kung> mu gabo a rammu zati woe bi hutu shifta da kanakani hutu shama gari ni Abdullah yaani ramusu bi zati ni abdullahi ya ni ibn masu'ud wani nde ni abdullahi mene masu'ud. faƙonat a isha radiyallahu anha a yi ta buga ti ha kada ka na rasulullahi sallallahu ya yihutishaga isuhada ya maghrib akanihutisha ibiryo by'ifitari wabyumvise wabyumvise we mushiya wowe urya nijoro wowe urya mu gihe cya rayishawe uvuga ngo ngo mwe bw'abasuni murya izuba r'icyaka wayumvise haditi ikibabaje ni uko haditi za mutumyi batanazemera n'abasorwa bakabatuka bwaho mu iyi haditi yakiriwe na musilam ni haditi ikwereka umuco waranze abasohaba ibn'umusurud

iyi haditi dukuramo isomo y'uko muri sona harimo kwihutisha isolatuma gari ikigera ugahita isali ndetse n'ifitari ni byiza kuyihutisha izuba rikimara kurenga abantu bagafatura badatinze ibi nibyo biri sona izuba ryamaze kurenga muri shoko ryarenze ni byiza kwihutisha bino bintu bibiri kwihutisha solatuma gari no kwihutisha ifitari haditi yindi dukomerezaho wa anabihorayo rataradiyo rwahu anahu anahu kari قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا رواه الترمذي وقال حديث حسن حديث يندي زهو من حديث الإمام النووي رحمه الله يشيز مروي مريانغو أري حديث إفاكم صحابة أبي هريرة رضي الله عنه أهوتوا محمد إيمان محمدين صلى الله عليه وسلم يفوز إجرتي قال الله عز وجل الله سبحانه وتعالى يرفزتي أحب عبادي إلي <applause> إيماني رفقتي ابا رغبان جمهون هوندا كاني كرشا باندي أعجلهم فطرا نبا باندي بيهو تيشي افتاري نبا باندي بيهو تيشي افتاري زي حديثي زو حديثي زي كويري كيب ويمو إسلامو شاكا قوهوزا نا الصنّة نبجيزا قفترو إيجي تيجي جيرانو جي قتنزي حديث مريم فيش أنا مقامو إيمانا حديث القدس نيكو ببجيتا الله سبحانه وتعالى رفقتي أحب عبادي إليّ أعجلهم فطراء أبا قارقو هون دا بانجي كروشا باندي بوسي نبا باندي بيهو تيش افتاري با باندي بيهو افتاري سبب محبة الله لمعجل الفطر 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 أو الفطر متابعة السنة إمام إتم الله سبحانه وتعالى أكون دبنا بجارا قبيه تشفتاري نكوبابه جنا السنة نكوبابه جنا السنة يتشني تجارا قزقي ويسلامه زنا السنة الله ربكونا الله سبحانه وتعالى وكذب شرموا من قال الله تعالى الله سبحانه وتعالى مرسلة قال عمران رفعتي قل محمد رفعتي مبقيرة إن كنتم tuhibbuna Allah niba mukunda Allah janya byo fattabi'uni muhurikire mutaba'atu ar-rasul gukurikira mutume sallallahu alayhi wasallam e ni mpamvu ikomeye ituma imana igukunda niba ushaka ko Allah gukunda kurikiza sunna za mutume sallallahu alayhi wasallam Allah dushire mu bantu ba sunna za mutume sallallahu alayhi wasallam qul muhammad babgirti in kuntum tuhibbunallaha Allah niba koko mukunda Allah fattabi'uni

nuko mu kwihutisha ifatari harimo kwisanisha n'intwayimana salamu alayhi wa salam kuko nawe yihutishaga ifatari nawe yihutishaga ifatari iyo tuvuga kwihutisha ifatari nakomeje kubisubiramo cyane ntabwo bisobanuye gufatura igihe kitaragera nyamuneka uramenya utazarya ugasibura ku gihe kitaragera uri kuvuga ngo nawe uri kwihutisha ifatari oya kwihutisha ifatari ni ukurya izuba rimaze kurenga ariko ukaba uzi ngo uryarenze نوت جزءه أهو بغا يتوسيمك. أري كلام صوري يزور يترارين غنيا منك. يتجوز أبوه. نوراني شهوه منونه هو. نسونا. وعن ابن عمر حديثين وعن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. حديث فكول عمر. الله يشمره. قال رفزتي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. imw yimana muhamadin t i abala leilu mn hahuna wadbara naharu mn h huna warabat wa shamsu fad aftra samu mtfau lh izi haditi turi gusoma ni hadithi zikwereka ko kwihuta ishiftari biri mu buisilamu namtumey arabikoraga iyi zuba rimaze kurenga umuislamu arasiburuka ntabwo ategereza hadith ya umar ibn laab r aratubwira sallallahu alayhi aravuga ati ws ia akbala allailu min hahuna nimuramukamubona ijoro ririkuza ryinjira muribona rituruka ahangaha wa adbara an-naharu min hahuna mukabona n'amanywa ari kugendarenga muyabona agenda waarabat shamsu mukabona kwizuba izuba ryamaze kurenga rwose wasibye abayemereye smeua زين حديث زين إيمان صلى الله عليه وسلم قال ابن دقيق العيد ابن دقيق العيد مجتوجه احكام الاحكام اوصي طلبه العلم لهنا ما اباني شوري بشاكيش علم باشاكيش مماني ايش جتابو كا احكام الاحكام مري مكتبه يا طالب العلم نابو تي غومبا مري لايبراري يا طالب العلم بيبليوتيكي بيتابو بجاوي نابو تي نو جتابو تي غومبا هي

ntabwo bishoboka ko bya bya busana bigomba kubaho igihe cyose ni sisiteme yikora amanywa burya ari kugenda agenda ashira ijoro naryo riba riri kuza rigira ngo ute byinjira ngo nkuko hamwe mu hantu usanga kimwe muri bibiri aricyo abantu babona baho cyane kuruta ikindi bo bakabona ijoro niryo ryaganjije cyane amanywa yagiye cyane ahandi ho ugasanga yinjiye bakibona ari nkaho rwose izuba ritararenga bakibona amanywa cyane kuruta ijoro turi kumwe fayasitadirube vahiriya anantrafiye ugasanga abantu bo bifashisha kiriya babona kikigaragara cyane kuruta icyo babona kitari kugaragara cyane kamara ukana fiji hati marib ma yusitori basa hari idolake nk'uko usanga mu bice by'uburengerazuba bw'isi mu bice by'uburengerazuba bw'isi hari aho usanga hari usanga batabasha kubona kw'izuba ryarenze ngibuke kw'izuba ariho rirengera bisobanura ngo abantu batuye mu burengerazuba bw'isi nibo babone izuba bwa nyuma nayo mpamvu usanga abantu batuye muri za amerika na Canada bafunga amasaha menshi cyane bafunga amasaha menshi cyane kubera yuko amerika na canada hariya niho niho izuba rirengera bwa nyuma niho rirengera bwa nyuma bityo ngo hari igihe bo gupfa kubona ko izuba ryarenze badapfa kubibona wakanda na mashine kuvaho irambari zan fayisitadi do betoro reyiri araho bishamsi ugasanga abantu bo batuye iburasirazuba bo bamaze kubona kare ko izuba ryagiye kuko bo rigenda kare bigatuma bo bashingira ku kijyanye n'uko ijoro ryamaze kwinjira kubera ko izuba batagira gute batakiri kuribona aya magambo rero ya ibnu dati reta n'iyidi ndagira ngo tubashe kuyasobanukirwa neza icyo ashaka kutwigisha ni uko abasobanukirwa batahara uburyo ya remisi ni uburyo butandukanye hari abantu babona izuba bwa mbere abandi batararibona hari n'abantu rirenga abandi bo ritaragira gute ritararenga bityo icyo tugomba kwitaho ni uko nuko aho mutuye mwebwe niho mugendera ari nabyo byo muri fete byitwa ehtiriya fulima twariya mwebwe mugendana n'icyo ngicyo kiri aho ngaho mutuye aho mutuye izuba ryarenze murasiburuka mutagiye kwita ku by’ahandi aho mutuye iyo izuba ryarenze murasiburuka mutagiye kwita ku byo ahandi abandi batuye iyi haditiro ndakeka ibashije kuba yakumvikana bi izi nyarurahamani ترككم لذكري حديثين لشفاكم جوم جتبو وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أنه قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم فلما غربت الشمس قال لبعض القوم يا فلان انزل فاجدح لنا قال يا رسول الله لو أمسيت قال انزل فاجدح لنا قال إن عليك إن عليك نهارا قال انزل فاجدح لنا قال فنزل فجدح لهم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إذا رأيتم إذا رأيتم الليل قد أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم وأشار بيده قبل المشرق متفق عليه قوله اجدح بجيم ثم دال ثم حاء مهملتين أي اخلط السويق بالماء في هذا الحديث استحباب تعجيل الفطر وإنما توقف الصحابي احتياطا واستكشافا عن حكم المسألة وفيه تذكير العالم بما يخشى أن يكون نسي بما يخشى يخشى أن يكون قد نسيه وترك المراجعة له بعد ثلاث وفي أن الغروب متى تحقق متى تحقق كفى كفى وأن الأمر الشرعي أبلغ من الحس وأن العقل لا يقضي على الشرع. في حديثي وليبيني حديثي نايو إذا إشي مانجيرا زيرات nayo ikaba ari hadishi ivuga ku bijyanye n'urugendo intwayimana muhammad sallallahu ari wasallam igihe kimwe yigeze gukora ari kumwe n'abasangirangendo be bageze ahantu y’imana sallallahu ari wasallam aho hantu bahageze izuba ryarenze bahageze izuba ryarenze mutumye sallallahu ari wasallam areba muri bamwe mu maso habe abwira umwe muri bo aramubwira ati ''va ku kinyabiziga cyawe umanuka ugende fagidahilana'' ijambo injidahilana icyabaga kigamijwe ni genda udukorere ubugi ubugi gikoma ufate babyita kuvanga amazi nifu fu ikintu n'ikintu turibuze gusimbukiraho mu yandi magambo kubera ko izuba ryari ryamaze kurenga wa musoho aba yabanje kugira gutinya wenda aravuga ati ntaza kubagaburira igihe kitaragera ntaza kubagaburira igihe kitaragera ni nayo mpamvu uwa musoho aba yakomezaga kubwira mutuma akamubwira ati yarasura rwa

yamutumye yamubwiye gatatu kose uramusoha abatinya akomeza kubwira ngo sura allah mfite ubwoba yuko ntabasiburutse hakiri ku manywa mfite ubwoba yuko ntabaha mukarya kandi izuba rigihari kugeza ubwo yamaze kubyumva gatatu kose aramanuka noneho aragenda abakorera bwabo ujyiye afata igikoma ni amazi aravanga abashigisha arabahereza baranywa inyweye imana sura allah aliy'uwasallam iranywa irangije ivuga amagambo agira ati iza ara ayitum areyra akabara minhahuna fata afuwa na ni muramuka mubona ijoro ryinjiye riturutse hariya mujye mumenya ko wasibye asiburwa bimana ihari ritoki shimangira nicyo n'ubundi zayibanjirije zishimangira ko izuba ryarenze abantu barasiburwa izuba ryarenze abantu barasiburwa bimwe mu byo dukora muri ihari ni isuna kwihutisha ifitari nkuko mutume yakomeje kubwira uyu musoha bati teguye ifitari turya icyatumye n'umushoho aba kwanga ni ugutinya ko hari igihe yafutuza abantu igihe kitaragera yatinyaga ko yafutuza mutume igihe kitaragera icya kabiri dukora muri iyi hadirini nuko biremewe ko umuntu niwe yaba ari umumenyi biremewe ko wamukorera atambiye ukamwibutsa igihe utinya ko yagamukoza ari nacyo cyatuma guhimutsa abayibutsa mutume mutume ni mwarimu ni umumenyi ubumenyi bwe ntaho wabuhuriza n'ubwo basohaga ariko hamwe nibi uyu musore aba yakomeje kumwe yarasurana inna araeka na haru indatinya ko ntabagaburira ari ku manywa impamvu yabaga afite ubwoba yuko ashobora kwisanga agaburiye abantu ari ku manywa niyo mpamvu nawe utegura amafunguro ukaba ufite abantu yateguriye rayifu itonda abantu batazarya ari ku manywa jya witonda utazafotoza abantu ari ku manywa kuri buri wese utegura ifunguro ujye uharanira kwitonda kugira ngo abantu ufu tuza batazarya ari kumanywa ubakore etambiri unashyire kuri ibiryo kuko hari igihe umuntu aza yabona ibiryo bimuhumurira akibeshya yuko atasibya akibagirwa akarya akantu agahita abyiba ni byiza kudatega abantu ibiryo abategura amafuta yarenga ugatega abantu ibiryo ibi byose ni byiza kubisobanukirwa nta ikindi twize muri iyi hadithi ni uko na ruhuruba matatufatakaf iyo tuzi ko izuba ryarenze biba bihagije ari nabyo kare twasobanuye izuba rishobora kurenga utu warazana ataraza abantu bemerewe gusiburuka ntabwo ari mpaka ngo bamutegereze iyo izuba ryarenze mubizi muzi igihe rirengera murasiburuka wa na ra marashari aburaho minal hisi twebwe tugendera ku bimenyetso by'idini kuruta ku byo turebesha amaso no ku byo twumvisha amatwi ibimenyetso bya shariya ni uko izuba kurenga kwa ryo ni ikimenyetso cy'uko abantu basiburuka naho ibimenyetso biri hesiriya harimo nka kubera ko azana ni ishariya ariko ikabana hesiriya kuko turayumva ariko ntiwayitwaza ngo kubera ko utarayumva kandi ubona yuko izuba ryarenze ndetse ahubwo uyitora iyo wagize ikibazo cyangwa se n'umuriro wabuze ku musigiti ibyo byose birashoboka ni nayo mpamvu utora usiburuka warasiburuka izuba ryagize gute ryarenze wa na ra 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 ubwenge bwawe wemerewe kubushyira imbere kuruta amategeko y'imana ari nabyo tubwira abantu basiburuka ari nijoro

الإمام النووي رحمه الله مجتبه رياض الصالحين رفقتي وعن سلمان ابن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح حديثي دكومير زوني حديث يا سلمان عامر ويوم يروم من عامر الضبي الصحابي وين يرومو الله ميشيمري يرومو الله ميشيمري مويني موشيني جيتا واريكو تشري مخطوطه هرمي جامبو الانصاري اريكو تشري مثبت كما في المطبوعه موجيتا وشان نتكي ني تشيني تتكاسليها الصحابي كر الانصاري طيب يا يعني

hari umuntu ushobora kuba atarifite niba ufite itende ujye uriheraho aricyo cyambere ukira mu nda aya magambo inyuma y'imana asobanura aho ari busarirame yayivuze mbere y'imyaka igihumbi mu gihe abantu babahanga muri siyansi bagaragaza ko itende ku muntu wiriwe nta kintu yariye iyo ayibanje mu gifu ifite isukari y'umwimerere imana yayiremanye ihereza imbaraga mu gihe gito gishoboka cyane umubiri wose itende isukari yayo ni isukari rinatirere ntabwo ishobora kuzamura diyabete ntacyo ishobora kukubangamira umubiri wawe ibi ngibi tumenya yabivuze mbere y'imyaka igihumbi ashishikariza abantu ko igihe basibye bajya bahera ku itende kubera itende imbaraga zayo mu mubiri w'umuntu inwa y'imana soro allaha urebesera iravuga iti ira afu tora umwe muri mwe naramuka agiye gusiburuka fari yufu turi ajya ahera ku cye ajya ahera ku itende fayin lamiyajidi natayabasha kuribona fayini yufu ra araya abanza amazi mu nda fayini na ho kuko amazi nayo arasukutse nta kibazo igihe nta tente ufite ubanza amazi mu yandi magambo ubanza ikintu cyoroshye apana kujya kubanza irindazi mu kandi wiriwe umunsi wose utariye ngo ubanze urye irindazi eee ni byiza ko umuntu abanza amazi itende utuntu tworoshye cyane kubera ko umubiri iyo umuntu yiriye nta kintu yawushyizemo igifu nta kintu wagishyizemo ntabwo kiba kiri tayari guhita ukimenamo ibintu biremereye cyane ni byiza kubanzamo utuntu tworoshye hari abantu bakora amakosa ugasanga basibye umunsi wose mu gihe bagiye gusibura ukabese bicara imbere y'isina y'umuceri n'ipira baratangiye baragira n'amanyama biriya ntabwo ari byiza kuri sisiteme y'igifu muri kuri dayigesheni biriya ni bibi ntabwo ari byo umubiri utiriwe ugira icyo ubona cyo kurya umubiri wiri ushonje ntabwo ubanzamo ibiryo wubanzamo amazi itende akaji n'utundi tuntu tworoshye Ala tamrin, tirmizi, imamu atirmiy at raimalah muindi hadith kuri iriijambo nkumwe muri mwe nasiburuka aye banza ku itende atirmiy afite hadithi, indi hadithiindi ya yakiriye nawe ivuga iti fainah baaka itende niaak niimigiha itende ririmo ni umugisha ukomeye cyane iyo wyeu والحكمة فيه وبجين جبري مري حديث أنه إن وجد في في المعدة فضل أزالها وإلا كان غذاء وأنه يجمع ما تفرق من ضوء البصر بسبب الصوم ونفو بهانغا بري مكري تيند بإسلام تيند إيوري وانجي مجفو إجفو إيو تشيري ونهاتش نجفتي جا تيند إلى كجتبورا kikongera kikaba sawa neza kikaba tayariro no kuza gukora akazi neza kajyarika itende ahantu hari hacitse mu mubiri hagiye hatatana kubera ko iyo umuntu yasibye bimumvikana umubiri wababaye wike nta kintu waba ushyizemo munsi wose amasaha menshi rya tente iyo urishyizemo leta yarisubiranya imitsi yose ikongera igakorana umubiri wose ikongera ukaba supa bityo rero nyamuneka nuba wasibye uzajye ubanza itende mu mubiri igihe ugiye gusibuka

mutumeso wasaba mara tubira ati niyo hagira uguhereza uburozi mu cyo kurya ntacyo bwagutwara umuntu wari yitende za ajwa zirindwi mu gitondo abyutse umuntu uzifata kuri uwo munsi nta waguha uburozi ngo bugire icyo bugutwara iyo ni itende ya ajuwa kandi hari karinda itende yitwa rupapuropapuro ni itende ziba zitarashya neza ni itende ziba zitarashya neza urabona amaperukuno aba ameze n'imyembe ni itende yari utabona kuri iyi meza ni ukuvuga ngo iba ikiri mbisi ni itende iba ikiri iba ikiri mbisi iyo uyirya urayikanje akanje ukumva ko ikiri mbisi itarera neza nayo ni itende nziza cyane namutuma yarayikundaga ahubwo niyo yakundaga kubanza kurya iyo uyabaga agiye gusibuka itende rero zirimo amoko menshi izo ni zimwe mu zumba bwiye ariko iyo waba ufite yose bitewe n'ubushobozi bwawe wayibanzirizaho ugiye kugira gute ugiye gusibuka ايه, إيه،, إيه، كان حديث زهو؟ وعن انس رضي الله عنه انه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل ان يصلي على رطب على رطبات فان لم تكن رطبات فتميرات فان لم تكن تميرات حس حسوات من ماء رواه ابو داود والترمذي وقال حديث

iyi ni nayo sona mbere gusa rimaribu ni byiza kugira ikintu ushyira mu nda ntume nawe mbere yuko agira asari solatini maribu yabanzaga kugira gute yabanzaga kurya ku tende ya rupapu za tende zitarera twazivuzeho zigikomeye mu ukuntu zitarera umuntu ahekenye ahekenye ngo iyo atabashaga kubona itende ya rupapu yaryaga indi tende isanzwe yaryaga izindi tende ntoya zisanzwe rupapu zabaga ari nini كرة تمر رطب يقول بكواري نيني كرة تمر تمر هانا بمنا حديث بكواري شي جامبو توميرات توميرات متصغيري جامبو تمرات ميدي حديث يعني مي جامبو تمرات تمرات ها هو هارمو مرينو اللفظ يا أبو داود أنا الترمذي هارمو توميرات هاريكو بجوسي ما شبت المهم نتوما صلى الله عليه وسلم إيوه يجاكو سيبورك يا مريم رمضان يهيرا كوتين لي يرطب أتايبونا aka zisanzwe nazo atazibona aka akanwa inama za amazi akanwa inama za amazi mbere yuko agira gute mbere yuko asari e, sallallahu alayhi wa sallam tatima an ibn umar radiyallahu anhu ma انه qala kana an-nabi sallallahu alayhi wa sallama idha afṭara qala iko duswairezawo muri uyu muryango ni dua umuntu arya ni dua umuntu asoma ya kurya ikintu عصيورتي. يوم أزعل عصيورك ذهب الضمة وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. أيدوع. لك مري حديث ياتري أبو داود قال الدار قطني اسناده حسن. الدار قطني أفجيكوا حديث ريحسن. لتسنوا ahabbiri yayivuzeho iri rero ni iduwi n'umwari mwana wasomaga iyo yabaga amaze gusimbuka iyo yabaga amaze gufata iyo tente akayirya cyangwa se ayo mazi amaze kuyanywa yahita agavuga ati dahaba vama isobanurirwa inyota iragiye inyota iragiye kubera ko iyo umuntu amaze kugira icyo afata cyo kunywa inyota iragiye yandabirumvikana wabutarete uruhu ndetse n'imihogo irabobereye ya mihogo yiriwe ikomeye kubera ko ntacyo kurya wahishyizemo ntacyo kunywa

وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى واشرعوا تعالى وتابعوا شرعوا ناتش بتكواي تعالى رسولنا يقول الله رهيج ريبي وهو بجوز كاين وقرين هانو بقو هانو غرامة وصانو غوندي الله نغوندي أرهيج ريبي لما بيوس. بيتش ريوم واسيبجي يو أمازيكو جيري نيو نيودو أصوم وعن معاذ بن زهرة أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر قال اللهم لك صمتو وعلى رزقك أفطرتُ. إي حديث يا معاذ من زهرة، زهر نيو حديث اللي يكم غسيب اللهم لك صمتُ وعلى رزقك أفطرتُ. هانا رواه أبو داود مرسلًا. إي حديث يا أبو داود لي المرسل. كان حديث المرسل، يبقى حديثي ضعيف برمزيك أنا. يبقى حديثي ضعيف. روى مسندًا كذلك روي مسندًا من حديث أنس رضي الله عنه.

وعلى رزقك أفطرت حديثي حديث لحديثي ضعيف ضعيف إكري صحيح إنه كفغتي ذهب الظمأ إكري جيتكوري ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى نعم وورد في بعض الآثار اللهم إني صمت لوجهك هل يزيد حديث زيلي من دواء دوا ومن يفغجي وسيبنك إفغتي اللهم إني صمت لوجهك وأفطرت على رزقك أسألك يا واسع المغفرة أن تغفر لي ذنوبي وأن تعتق رقبتي من النار يدوانا يو يولي كمري حديث زيزيوي زي يو يو وانا يصمي يو بلي معين هاتي إي باسو يولي كمري حديث زيزيوي زي كوافقتي اللهم إني صمت Ay allah mukuri niyirije nasibye kugira ngo nshimishe uburanga bwawe wa aftartu l rizik kandi mu byukuri ya allah ngiye gusiburukira kumafunguro wampaye lah ndagusaba ya wasia maghfira wowe ufite imbabazi nyinshi imbabazi ngari antafira li dhunubi zunubi ndagusaba ko wambabarira ibyaha byanjye wa antutika minan nar anar nanagusaba yuko warokora وأن ذكر أمور إلى النهائية إذا لم يكن اللهم إني صمت لوجهك وأفطرت على رزقك أسألك يا واسع المغفرة أن تغفر لي ذنوبي وأن تعتق رقبتي من النار مو تارين زويل شوى مميري ذهب الضمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله إن شاء الله tuzasubira muri irindi somo ry'ejo aho tuzinjira kuri babu amurisa ini bihefuveri sanihi wa jowarihihi ane ni muhwari afati wa nimushati wa nahwiha ejo tuzarebera hamwe isomo noneho ryigisha ritegeka umuntu wasibye kurinda ururimi rwe akitondera amagambo y'urwo avuga akarinda n'ingingo z'umubiri we ze zisigaye amaso amatwi amaguru amaboko kubirinda byose ukitondera kuba wakora ibi inyuranye n'ubuyisilamu ibyo bigusaba ukitondera no kugira uwo utuka n'ibindi bitandukanye ejo tuzinjira muri uyu muryango rero ukwigisha uburyo ugomba kurinda isomo yawe kugira ngo utayica biturutse ku byo ukora n'ingingo zawe z'umubiri hano isoraya ya asuriye amaze kuvuga reka dusoreza ahangaha insh'ababwa ku bushobozi bwa Allah buriya iri somo ni akagaruka buriya insh'ababwa tuzakomeza ejo dusaba ngo supana batahari ko yatwakirira isomo yacu adatwakirira igisibo cyacu kandi adushyire muri ba bandi igisibo kizavugira ku munsi w'imero we dusaba supana batahari ko yatubabarira turamusaba twasibye yuko yatubabarira ibyaha byacu tukanamusaba twasibye yuko yadushoboza tukarwana n'ibibazo bitwugarije bitandukanye ibibazo by'imiryango ibibazo by'ubukene ibibazo by'uburwayi ibyo byose turasaba supana batahari ko yadushoboza kurwana nabyo waba adafite amafaranga turasaba abaye ko yayaduha abafite ibibazo by'amadeni turasaba abasobanukaho atari ko yadushoboza kwishyura abafite ibibazo by'uburwayi turasaba abasobanukaho atari ko yadukiza n'abarwayi bacu mu nkizi imbuto turamusaba yuko yabakiza n'abantu bacu bitabye imana batakiriho turasaba abasobanukaho atari ko yabashyirira urumuri mu mva zabo mabukwe wanjye ndamusabira kwa waba urabe ko yakira urumuri mwumva aho aryamye nanamusabira ko waba suhane atabere ko yamubabarira amakosa ye yose yakoze akiri ku isi nanamusabira ko waba suhane atabere ko yazamuha janina toryifairdawuse nanamusabira ko waba suhane atabere ko yamugenera abamareka bamuba hafi amanywa nijoro bamuganiriza ntakagira urumuri aryamye yari umubyeyi yari umubyeyi ateze kuzibagirwa mabukwe munyuze ngo ''subhanu watahara azamuhe ijuru'' iyo yongeye kumuvuga ntabwo nabona icyo mumuvugaho yarabwi ''abasobhanu watahara azamuhe arjana azamuhe arjana azamurinde ibihano byo mu mva'' namwe mwese n'ababyeyi bacu bose Allah abarinda umuriro utazima abitabye imana n'abakiri bazima bose Allah subhana Wa taala azaduhurize mu ijuru yaba ari abantu bacu bitabye imana